bavandimwe nkora mutima za nyagasani Kristo Yesu akuzwe mfashe umwanya kugira ngo mbasobanurire impamvu za audio kuko inda harabazibona ntibasobanukirwe impamvu zazo impamvu nitandukanye n'intego yatumye urubuga rubaho ku intego yatumye urubuga rubaho kugira ngo twungurane ibitekerezo ariko tugamije kurwanya ubuyobe tugamije nanone kurwanya sekibi kera nkiri umukarismatike muto dutangiye kujya dusabira abarwayi twirukana shitani nigeze kubabaza ariko se ko shitani tuzirukana zaduteye twebwe tuzazitera ryari wende bashobora kuba batarumvise icyo nashaka kuvuga babigize nk'urwenya turabiseka ariko bye byari bindimo mpura nibaza kuki shitani tuzirwanya zaduteye twe ntidushobora kuzitera aho ziri tukazirimbura igitekerezo rero cyangumyemo ariko ntigezeho nshaje ariko ntacyo bintwaye iyo mpamvu nashatse ko kuri uru rubuga tuhitoreza kuzitera tukazi aho kugira ngo zihore zidutera ubwo tukazitera aho ziri tukazirimbura kugeza ubwo zizatinya no kureba isi kugeza ubwo zizatinya kureba isi mbivuze wasi kugabuti byavuga nta byumva genda byumva we ntubyumva ariko genda byumva kugeza ubwo zizatinya kureba isi uretse no kuyikandagiraho kuyireba kugira ngo rero ibyo bigerweho hari umuntu ushobora kwibeshya ko bikomeye ariko kuri njye numva byoroshye wambaza utese kukivuga ko byoroshye impamvu ya mbere ni uko shitani Yesu yayitsinze iyo ni impamvu ya mbere impamvu ya kabiri ni uko Yesu ubwe yaduhaye ubwo bubasha akatubwira ati mu izina ryanjye muzirukana roho mbi akongera akatubwira ati muzakora nk'ibyo nakoraga ndetse n'ibirenzeho kuko ngiye kwa data izo ni impamvu ebyiri zikomeye turamutse tuzihaye agaciro tukemera ko Yesu avuga ukuri ko atabeshya nta mpamvu yo kumva ko bidashoboka impamvu ya gatatu nuko Imana irema muntu yamugize umutegetsi w'ibyaremwe byose kandi mu byaremwe shitani nayo ikaba irimo ari ikiremwa umuntu agomba gutegeka impamvu ya kane nuko shitani uko abantu bayibwira atari kwiri abantu bayibwira nk'ikintu gikomeye cy'igihangange ariko si byo kubera ikidakomeye ni igicibwa ni kivume twe tuyirwanya turi abatoni b'Imana turi ibikomangoma turi abana b'umwami utegeka mu ijuru no ku isi odio rero mu nta muntwaro ndimo gukoresha ni gushyiraho odio kugira ngo nzisohore zigamije ibintu bibiri kumenya ububasha Imana yaguhaye kuko muri batisimu yakugize umusaseredoti umuhanuzi n'umwami kandi genda iguha n'inema n'izindi mbaraga mu masakaramentu uhabwa ya buri gihe
uwo murwana intwara afite nebyiri gusa ya mbere ni amayeri ya kabiri ni iterabwoba nafashe icyemezo rero cyo kujya nshyiraho audio z'urugamba tuba twarwanye kugira ngo mugende mumenya amayeri zikoresha ko nushobora kurwana n'utazi ngo uzamutsinde mugende mumenya amabanga y'ibyo zikora mugende mumenya n'ububwa bwazo icyo ngira ngo musobanukirwe ejo mutazagwa mu mutego wibeshye ko ari Faustin ufite ubwo bubasha wenyine bwo kuzirukana wabuguye mu mutego kububasha si ubwa Faustin ububasha ni ubwa Yezu Yezu Faustin azirukana mu izina rya Yezu ubwo rero ububasha ni ubwa Yezu nawe nuzirukana mu izina rya Yezu Yezu umwemera umukunda mwunze ubumwe uzazitsinda aho ndagira ngo utazagwa mu mutego ngo wibwire yuko ari igikorwa cya Faustin undi mutego nanga ko wagwamo naho zivuga kubera ko ari gihe tuba tuvugana n'igihe ziba zibwira ukibwira yuko ibyo zimbwira cyangwa ibyo zimvugaho ari umwihariko wa Faustin nanone wabuguye mu mutego ntabwo ari umwihariko wanjye nawe uzatatse ibyo zimbwira zabikubwira aho rero kugira ngo utazagwa mu mutego ndagira ngo umubwire ko amagambo zibwira Faustin nayo zibwira muntu muntu wese uzatatse muntu wese uzirwaye na aho zivuga Faustin uzajya ushyiramo izina ryawe nicyo cyoroshye niba ari imitego zintega niba ari ibigeragezo zingerageresha niba zirimo zirira uko nazikubise niba zirimo zigira gute ushyiremo izina ryawe kuko nawe ubikoze zavuga izina ryawe kuko nizavuga izina ryawe mutamu ntabwo rero umwe hari kwa Faustin ntabwo rero audio nzishyira hanze kugira ngo wumve ko Faustin ari igihangange cyangwa hari ubundi bubasha kurusha cyangwa hari icyo kurusha nzishyira hanze kugira ngo wumve yuko ibyo Faustin uyu munsi akora nawe wabikora uti kubera iki ndakigusubiza impamvu ibyo Faustin akora nawe wabikora nuko Faustin nta kintu na kimwe akurusha batisimu wahawe Faustin yahawe niyo nawe wahawe batisimu ugukomezwa Faustin yahawe niko nawe wahawe ukaristiya Faustin ahabwa niyo nawe uhabwa mbese ahabwa amasakaramentu nk'uko nawe uyahabwa ntacyo rero Faustin akusha icyo nicyo nshaka ko wumva icyo nemera Faustin ashobora kuba akurusha niba ari bwo ugitangira ariko kuba atangiye kera ntacyo abarusha ariko niba ari bwo ugitangira icyo nemera Faustin ashobora kuba akurusha n'ubunararibonye kubera igihe abimazemo kubera uburambe mu kazi uburambe bugira icyo butanga wenda wo kubyumva uyu munsi si ko abyumva kubera uburambe afite nicyo cyonyine ubwo burambe rero niyo myumvire nibyo nanze gusazana nshaka kubisiga ku isi
kugira ngo wowe ukiri muto ubyiruka utazibaza ngo ese Faustin yabikoraga gute ese Faustin byamugendekeye gute nshaka kubigusigira kuko uko nanjye natojwe n'abandi abandi utaga mu kwemera abantanze muri charismatique ko mbikora nk'umu charismatique abantanze muri charismatique bakantanga kuba muri ekipe y'impuhwe nibo bantoje wenda bantoje ikona na buhanga ritaraza twandika mu dukayi twe twarandikaga mu dukayi genda wandika buri kantu ubunambajije inyigisho ya mbere nahawe muri charismatique zose ndazifite ntagakayi kanje na kamwe nataye bazwa nuko usigaye ujya hano mu charismatique ugiye no kuba inyigisho ugasanga nta n'ufite agakayi udukayi twanjye twose ndadufite bagendaga rero badutoza buhoro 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 yego uko abantu batozwa nanone siko bose batari intambwe hari abatozwa bakagenda bakabirambika hari n'abatozwa bakabikoresha ndi umwe rero mu babikoresheje ureye ikoranabuhanga ryaraje sinakubwira ngo ufate agakayi niyo mpamvu nashyizeho urubuga kugira ngo iryo koranabuhanga naryo kuko wabonaga ndetse akenshi bariharira ibindi ariko natwe turikireho ibigomba kudufasha kugira ngo rero bikugirire akamaro suko uzafata Faustin nk'umuntu udasanzwe nuko uzafata Faustin nk'umuntu usanzwe nkawe ukumva ko ibyo arimo akora nawe wabikora ndetse kugira ngo bikugirire akamaro kurushaho ukumva ko utagomba kugarukiraho Faustin yagarukiye ahubwo ugomba kurenzaho mu kinyarwanda turavuga ngo wigisha intore guhamiriza bwa kikakurusha naho ngaho nshaka ko tugera ntugarukiraho Faustin yagarukiye ahubwo ukarenzaho ugatumbagira nawe ukazagira icyo usigira abazaza nyuma yawe murakoze rero reka tubiture umubyeyi Bikira Mariya kugira ngo ajye adufasha kubyumva ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina mubyeyi wacu Bikira Mariya izi mbuga ni zawe ndagusaba kandi ngo uture abana bawe bazikurikirana kugira ngo ube ari wowe ubatoza kugira ngo tugende dutera intambwe tugere ikirenge mu cya Yesu Kristo Bikira Mariya nyirimpuhwe wibuke ko ntawe ugeze kumva ko wasubije inyuma waguhungiyeho agutakambira ngo umurengere umusabire nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira umpagarire uko ndi umunyabyaha mubyeyi w'umukiza ntibirengagize ibyo nkubwira ubyumva ubyiteho amina ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina mugira amahoro ya Kristo kandi mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya na Yosefu batagatifu murakoze ibimaze ibyo mumaze kunyura mu muri uno mwaka gusa ni ibiki tumaze kunyura mu muri uno mwaka ubwo twabananije muri uno mwaka bamwe mwaragwaye bamwe muri rukanwa kuguzi bamwe mukiri biki bamwe ni muri uno mwaka wabereza sekibi ububasha bwawe bwari muri za envelope zaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwawe bwari mu madokima yaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwawe bwari muri assurance yenda burimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwawe bwari muri company yenda burimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwawe bwatwara gukwemera kw'abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwawe bwayobyaga abantu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ububasha bwawe bwacaga intege abantu mu kwemera ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwawe bwacaga intege abantu mu kwemera ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwawe bwabuzaga abantu kuyoboka ijuru ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo
ubasha bwe bwa byaga ibitekerezo by'abantu ndaburimbe mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwa ubasha mwa dutegaga hirya no hino ndaburimbe mu izina rya Yesu Kristo imitego yose mwari mwarateze ndayirimbe mu izina rya Yesu Kristo imitego yose mwari mwarateze ndayirimbe mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwanyu mwategaga ubutabera ndaburimbe mu izina rya Yesu Kristo ubasha mwategaga muri dukurisi mu rwobo ndaburimbe mu izina rya Yesu Kristo ubasha mwategaga muri dusabirane ndaburimbe mu izina rya Yesu Kristo ubasha mwategaga muri dukunde kiliziya ndaburimbe mu izina rya Yesu Kristo ubasha mwategaga ku isi yose ndaburimbe mu izina rya Yesu Kristo ubasha mwategaga bihaye Imana ndaburimbe mu izina rya Yesu Kristo ubasha mwategaga abasaseredoti n'abepiskopi n'abakaridinali na papa ndaburimbe mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwanyu bwose ndaburimbe mu izina rya Yesu Kristo bwose mboroshye mu nyengari mbukiro bwose mboroshye mu nyengari mbukiro bwose mboroshye mu nyengari mbukiro sekibi ubasha mwari mwateze muri amverope za muri he ubasha mwategaga abantu hirya no hino buri he ni hasigaye ubasha bwanyu umushyitsi waruje he yaraje aje kurangaza shitani yarije kurangaza nyiciye umutwe mu izina rya Yesu Kristo nyiciye amaboko n'amaguru nyimennye amaso n'amatwi ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo nyiroke mu nyenga y'irimbukiro nyiroke mu nyenga y'irimbukiro nyiroke mu nyenga y'irimbukiro sekibi shitani yarije kurangaza irihe irihe irahakora iki shitani yarije mu butabera nyiciye umutwe mu izina rya Yesu Kristo nyiciye amaboko n'amaguru nyimennye amaso n'amatwi nyiroke mu nyenga y'irimbukiro ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo nyirimbuje umusaraba Yesu Kristo yabambweho nyirimbuje ikizingo cy'amuha Yesu Kristo yatamirijwe ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo sekibi shitani yarije mu butabera irihe atangiye kuza nyinshi zije gukora iki aragashozi ivuyemo iri imbere twamye tuyivuga ntabwo yishimye zirakajwe n'iki shitani zose zari mu kasho nziciye imitwe mu izina rya Yesu Kristo zose nziciye amaboko n'amaguru zose nzimennye amaso n'amatwi zose nziroshye mu nyenga y'irimbukiro shitani zari mu rugo rwa ziciye imitwe mu izina rya Yesu Kristo ziciye amaboko n'amaguru zimennye amaso n'amatwi zose nziroshye mu nyenga y'irimbukiro zose ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo zose ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo sekibi shitani zari zije zirihe zirimo zirahakora iki niyo hasigaye amashitani niyo hasigaye ububasha bwanyu niyo hasigaye imbaraga zanyu niyo hasigaye amashitani amashitani yose yari mu buzima bwacu nyaciye imitwe mu izina rya Yesu Kristo nyaciye amaboko n'amaguru nyamennye amaso n'amatwi yose nyaroshye mu nyenga y'irimbukiro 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 sekibi amashitani yari mu buzima bwacu ari yasigaye ububasha ubasha bwari mu mupira uzakinwa ku wa gatandatu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo ubasha bwari mu mupira uzakinwa ku wa gatandatu ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo
rwose mburoshye mu nyanga y'imbukiro rwose mburoshye mu nyanga y'imbukiro rwose mburoshye mu nyanga y'imbukiro ubasha bwari mu mupira uzakinwa ku wa gatandatu buri he nyasiga ubasha Ubasha bwari mu rugo kwa niwabona ndaburimbe mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwari mu rugo kwa niwabona ndaburimbe mu izina rya Yesu Kristo. Kose mburoshye mu nyanga y'imbukiro. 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 Sekibi. Ubasha bwari mu rugo kwa niwabona ndaburihe. Nyasiga ubasha bwanyu. Ubasha bwarafunze ibintu byawe n'ibyanjye ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwarafunze ibintu byawe n'ibyanjye ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwarafunze ibintu byawe n'ibyanjye ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Kose mburoshye mu nyanga y'imbukiro. Kose mburoshye mu nyanga y'imbukiro. Kose mburoshye mu nyanga y'imbukiro. Sekibi. Ubasha bwarafunze ibintu byawe n'ibyanjye buri he. Nyasiga ubasha bwanyu. Ubasha bwari mu bakoresha bw'abafite akazi no mu kazi ka ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwari mu bakoresha bafite akazi no kazi ka ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwose bwari mu bakoresha na bafite akazi no mu kazi ka bwose mburoshye mu nyanga y'imbukiro. Kose mburoshye mu nyanga y'imbukiro. Kose mburoshye mu nyanga y'imbukiro. Sekibi. Ubasha bwari mu bakoresha no mu kazi ka kebure. Nyasiga ubasha. Nyasiga amashitani. Amashitani ari mu rugo kwa nyaciye imitwe mu izina rya Yesu Kristo. Nyaciye amaboko n'amaguru. Nyamenye amaso n'amatwi. Nyarushye mu nyanga y'imbukiro. Nyarushye mu nyanga y'imbukiro. Nyarushye mu nyanga y'imbukiro. Sekibi. Amashitani yari mu rugo kwa nuko ari. Nyasiga amashitani. Arimo araturukana n'abatuye muri Diyamuhi hanze y'ubutabera. Ayatuye muri n'ituye muri byaciye imitwe mu izina rya Yesu Kristo. Nyaciye amaboko n'amaguru. Nyamenye amaso n'amatwi. Yose nyarushye mu nyanga y'imbukiro. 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 Sekibi. Amashitani yaratuye muri Diyamuhi. Sane benshi wa mugabo. Amashitani yose yaratuye muri yose nyaciye imitwe mu izina rya Yesu Kristo. Yose nyaciye amaboko n'amaguru. Yose nyamenye amaso n'amatwi. Yose nyarimbuje umusaraba Yesu Kristo yabambweho. Yose nyarimbuje ikizingo cy'amuha Yesu Kristo yatamirijwe. Yose nyarimbuje inkoni Yesu Kristo yakubiswe. Yose nyarushye mu nyanga y'imbukiro. Yose nyarushye mu nyanga y'imbukiro. Yose nyarushye mu nyanga y'imbukiro. Sekibi. Amashitani yaratuye muri gari. Ubasha bwari gutuma wisohora ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwari gutuma wisohora ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Kose mburoshye mu nyanga y'imbukiro. Kose mburoshye mu nyanga y'imbukiro. Sekibi. Icyari byose nyashaka kugera. Ariko icyo nasiga nkubwiye ni uko imyaka yose nakoze ibico nzi neza n'uko byinjirira mu kazi k'abantu. Ariko njye niba ushaka kumenya uzashakisha ababikora, ariko njye ntabwo ndi kubyivanga. Reka nigende. Shitani zose zabikoraga nzicira imitwe mu izina rya Yesu Kristo. Zose nziciye amaboko n'amaguru. Zose nzimenye amaso n'amatwi. Zose ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Zose nziroshya mu nyanga y'imbukiro. Zose nziroshya mu nyanga y'imbukiro. Zose nziroshye mu nyanga y'imbukiro. Sekibi. Icyo nkuye muri ibi byose
nuko mvuye ngaha menye impamvu atakintu na kimwe utunze. Umenye impamvu nta kintu na kimwe ntunze? Abura urakaza bamwe bafite ba bene inganda zose zo ku isi, nibusanga urimo urarakaza buri munsi. Ese urakaza abantu bakora byose, wumva uzigera utunga igihugu ko bazakora ibishoboka byose ntihagire igihugu cyabo, ariko amwe bagize n'umwaka ucagwa n'imbere y'urugo rwawe. Abo ndakaza ni bande bakora ibintu bya buri munsi? Bose bafite ububasha bushobora gukora inganda bose. Urabarakaza ku munsi ni bande batarakumena umutwe? Si njyewe ntabwo mbizi, mugabo afite inganda ubonyine nk'aho hantu utangiye gukora harimo ububasha hafi bwose bwo mu nyenga buhuriye muri abo babiri buri muranye. Ubwo ni urugamba ugiye gutanga tukirutaye, niba ushaka ko hari urugamba nk'aho ntabwo tu no ku wa mbere hazadusanga ngaha tukiri n'ibindi ukwabyo. Hari impamvu bameze uko bameze, ariko wabyihoje abandanya wumva ibyo ntibahagije. Impamvu ni iyihe? Jese nabimbe gusa kuri murambwira uri murambaza ibyabo mugangire igihe nabona ibyo ndimo ndabona havuga ati bisishaka sishaka no kubijamo. Ibyo uri mubona ni bike? Nyuma ndabona nuko ibyo nitangiza urugamba rushobora kumuhitana. Urugamba rushobora kumpitana? Icyo navuga amahirwe ufise ni uko uzi gukoresha ubushishozi, icyo uzaza ubishimira ijwi ko weya butazi gukoresha ubushishozi wa mugabo nawe bari amateka. Bari amateka kubera iki? Bamaze kurakaza uko bakugwaye. Bamaze kurakaza uko bakugwaye. Ububasha bwakoraga mu nganda ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwakoraga inganda ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwakoraga inganda ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Inganda zose ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwakoraga muri ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zari zibatuyemo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zari zibatuyemo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zari zibatuyemo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Inganda zari zibatuyemo ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'inganda bwari bubatuyemo ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibikoresho by'inganda by'abakorerwagamo ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibigega byari bibatuyemo ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibigega by'ububasha byari bibarimo ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibigega by'ububasha byari bibarimo ndabirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga y'imbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'imbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'imbukiro. Sekibi. Ubasha bwari muri buri hehe? Abo bantu urimo urabohosa kuri sitereko niba bishaka. Abo bantu urimo urabohosa kuri sitereko niba bishaka. Sekibi. Ndababohoza kuko ari abana b'Imana. Nanjye ndakoshe kuko ko ari abana b'Imana. Afite ihitamo. Ubwo urimo urameneka umutwe ubabohoza, ubwo ibyo urabohoza njye sibyo ndimo ndabona. Bahisemo Imana Data muri batisimu no mu gukomezwa. Bahisemo Imana Data muri batisimu no mu gukomezwa. Nta rindi hitamo bafite. Ibyo urimo uravuga n'ibyo ndimo ndabona binyuranye gute? Aho bari ni hehe? Zibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roya zibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Zibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Zibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Zibohoje impuhwe z'Imana Data. Zibohoje impuhwe z'Imana Data. Zibohoje impuhwe z'Imana Data.
zibohoje amaraso Yesu Kristo yamene abanyabyaha, zibohoje amaraso Yesu Kristo yamene abanyabyaha, zibohoje amaraso Yesu Kristo yamene abanyabyaha, ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo, zibohoje amaraso ya Yesu Kristo, zibohoje amaraso ya Yesu Kristo, zibohoje amaraso ya Yesu Kristo, zibohoje ukumvira kwa Bikira Mariya nyina wa Jambo, zibohoje ukumvira kwa Bikira Mariya nyina wa Jambo, zibohoje ukumvira kwa Bikira Mariya nyina wa Jambo, ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo, ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwababuzaga guhinduka ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwababuzaga guhinduka ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bwababuzaga guhinduka ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Negosiateri zaba negosiaga ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Negosiateri zaba negosiaga ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Negosiateri zaba negosiaga nzicimitwe mu izina rya Yesu Kristo. Negosiateri zaba negosiaga nzicia amaboko n'amaguru. Asista zaba asistaga nzicimitwe mu izina rya Yesu Kristo. Nzicia amaboko n'amaguru. Ziroshye mu nyangara imbukiro. Kirangaza zabarangazaga ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Kirangaza zabarangazaga nzicimitwe mu izina rya Yesu Kristo. Kirangaza zabarangazaga nzicia amaboko n'amaguru. Kirangaza zabarangazaga ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Shitani zaberekaga amashusho ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Shitani zaberekaga amashusho mu mitwe, amashusho mwashyize mu mitwe yabo ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amashusho mwashyize mu mitwe yabo ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amashusho mwashyize mu mitwe yabo ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwe bwabavangira gukwemera ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ukwemera kwabo ndakubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Ukwemera kwabo ndakubohoye mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi y'ukwemera wabakore ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Amakopi y'ukwemera wabakore ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyangara imbukiro. Byose mbiroshye mu nyangara imbukiro. Byose mbiroshye mu nyangara imbukiro. Sekibi. Sekibi. Ndeka nigendere. Ubasha bwabarangazaga burihe. Sekibi. Ubasha bwabarangazaga burihe. Amashusho washyize mu mitwe y'abari. Roho zabo ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Iminyururu yari ziboshye ndayicagaguye mu izina rya Yesu Kristo. Iminyururu yari ziboshye ndayicagaguye mu izina rya Yesu Kristo. Ingoyi zari ziboshye ndazicagaguye mu izina rya Yesu Kristo. Nzisukuje amaraso ya Yesu Kristo. Nzisukuje amaraso ya Yesu Kristo. Roho zabo ndazisukuye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zabo ndazisukuye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zabo nzicumije mu nyanja y'impuhwe z'Imana Data. Roho zabo nzicumije mu nyanja y'impuhwe z'Imana Data. Roho zabo ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. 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 Roho zabo nzicumije mu nyanja y'impuhwe z'Imana. Roho zabo nzicubije mu nyanja y'impuhwe z'Imana. Roho zabo nzicubije mu nyanja y'impuhwe z'Imana. Roho zabo nzicubije mu nyanja y'impuhwe z'Imana. Ingeso wari warazishyizemo ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ingeso zose wabashyizemo ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Kamere wabashyizemo ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Roho zabo ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zabo ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zabo ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. Roho zabo nzitegetse gusubira mu mibiri yazo. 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 Ndazibohoye mu izina rya Yesu Kristo. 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 Zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo. Zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo.
zose nzitegetse gusubira mu mibiri yazo. Se kibi. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka kubera iki? Kubera ari abatuye mu mibiri yabo. Ni bande batuye mu mibiri yabo? Inzoka zibiri zituriyemo. Imitwe y'inzoka zari zibatuyemo ndayiciye mu izina rya Yesu Kristo. Imitwe y'inzoka zari zibatuyemo ndayiciye mu izina rya Yesu Kristo. Imirizo y'inzoka ndayiciye mu izina rya Yesu Kristo. Ubumara bw'inzoka ndabutwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ubumara bw'inzoka ndabutwitse mu izina rya Yesu Kristo. Ubumara bw'inzoka ndabutwitse mu izina rya Yesu Kristo. Umutwe wa Tarago ndawuciye mu imitwe ya Tarago ndayiciye mu izina rya Yesu Kristo. Imirizo ya Tarago ndayiciye mu izina rya Yesu Kristo. Imitwe ya Kobra ndayiciye mu izina rya Yesu Kristo. Imirizo ya Kobra ndayiciye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Se kibi. Inzoka zari zibatuyemo ziri. Inzoka zose zari zibarimo zitwikisha sido mu ijuru. Zose nzitwikisha sido mu ijuru. Zose ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Zose ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Zose ndazitwitse mu izina rya Yesu Kristo. Zose nzitwikisha amarira y'abikira mara nyina wa jambo. Zose nzitwikisha amarira y'abikira mara nyina wa jambo. Zose nziroke mu nyenga y'irimbukiro. Zose nziroke mu nyenga y'irimbukiro. Zose nziroke mu nyenga y'irimbukiro. Ndazirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Sekibi. Sekibi. Ubasha bw'ibisabisho zavugiye muri pinda burimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'ibisabisho byavuze ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'ibisabisho byavuze ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'ibisabisho byavugiye muri pinda burimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'ibisabisho byavugiye muri pinda burimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'ibisabisho byavugiye muri pinda burimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'ibisabisho byavugiye muri pinda burimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubasha bw'ibisabisho byavugiye muri puroshye mu nyenga y'irimbukiro. Ubasha bw'ibisabisho byavugiye muri puroshye mu nyenga y'irimbukiro. Ubasha bw'ibisabisho byavugiye muri puroshye mu nyenga y'irimbukiro. Ubasha bw'ibisabisho byavugiye muri pinda burimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Rwose mburoshye mu nyenga y'irimbukiro. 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 Se kibi. Ubasha bw'ibisabisho byavugiye muri buri. Kubera icyo atazamuka. Niye mpamvu imwituma atazamuka? Ingeso zamuboheyeho ndayitwitse mu izina rya Yesu Kristo. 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 Ingeso zamuboheyeho ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ingeso zamuboheyeho ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ingeso zamuboheyeho nyiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Ingeso zamuboheye nyiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Nyiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Nyiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. Sekibi. Ububabare zamuboheye buheyeho ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubabare zamuboheye ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ubabare zamuboheye ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Ibikomere zamuboheye ndabirimbuye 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 mu izina rya Yesu Kristo. Agahinda zamuboheye ndakarimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Agahinda zamuboheye ndakarimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Sekibi. Ibikomere mwamubohewe biri he? Amashusho mwamwerekaga ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo.
gitwaza yamutwazaga amateka ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo, gitwaza yamutwazaga amateka nyiciye umutwe mu izina rya Yesu Kristo, nyiciye amaboko n'amaguru, nyimenye amaso n'amatwi, nyoroshye munyangaye n'imbukiro, amashusho y'amateka mwamwerekaga ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo, amashusho y'ibyamubayeho mwamwerekaga ndayatwitse mu izina rya Yesu Kristo, yose nyaroshye munyangaye n'imbukiro, yose nyaroshye munyangaye n'imbukiro, yose nyaroshye munyangaye n'imbukiro. Sekibi. Sekibi. Amashusho mwamwerekaga ariye. Ibyo mwamuboheyeho birihe. Roho yirihe. Ikiyoka cyari kimurimo kirihe. Eh? Roho yagwiye. Ikiyoka cyari muri kirihe. Niki cyanyu kibasigayemo? Ntihasigaye ububasha bwanyu? Ntihasigaye imbaraga zanyu? Ntihasigaye imigambi yanyu? Imigambi yanyu yo kunaniza abari mu butabera ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imigambi yanyu yo kunaniza abari mu butabera ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imigambi yanyu yo kunaniza abari mu butabera nyiroshye munyanga yirimbukiro. Yose ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Yose ndayirimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Yose nyiroshye munyanga yirimbukiro. Yose nyiroshye munyanga yirimbukiro. Sekibi. Imigambi yanyu yo kunaniza abari mu butabera irihe? Ntihasigaye imigambi yanyu? Ntihasigaye ububasha bwanyu? Ntihasigaye amashitani? Ntihasigaye imbaraga zanyu? Wowe usigaranye iki? Fukama munsi y'umusaraba wa Yesu Kristo yabambweho. Ndagutegetse mu izina rya Yesu Kristo. Ngutegetse gupfukama munsi y'umusaraba wa Yesu Kristo yabambweho. Ku kizingo cy'amuha Yesu Kristo yatamirijwe. Ku misumari Yesu yateye ku musaraba. Munsi y'ibirenge bya Bikira Mariya nyina wa Jambo. Munsi y'ukwemera kwa Kiliziya imwe Gatolika. Itunganye yashinzwe na Yesu Kristo ku ntumwa 12. Munsi y'intebe ya Petero Mutagatifu. Munsi y'impuhwe z'Imana Data. Ugira ikiganza cy'iburyo hejuru. Urahirira imbere y'ubutabera bw'Imana kutazagaruka muri kampani ye no mu rasiranse ye, kutazagaruka muri no mu rugo rwe n'umugabo we no kwa sebukwe, kutazagaruka mu bantu bose bo mu butabera, kutazagaruka mu bantu bo muri dukurisi mu rwobo na dusabirane na dukunde kiliziya, kutazagaruka mu batuye isi bose. Urahire n'ibindi byose wakoraga n'ibyo wateganyaga gukora. Gira vuba. Njyewe ububasha bwakoraga sansita mu ndamutso. Urahire imbere y'ubutabera bw'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Dukwiye ko tugiye dutwaye ibishuko byacu, ububasha bwacu, imitego, amasaha yose twashinze kugira ngo abantu hageze sansita bwo wibuke ibyo kurya, hageze na saa cyenda bibuka amasaha y'ubutaha ugiye kugera bibuke iby'impuhwe. Turahiye yuko tugiye dutwaye ibyo twakoreshaga mu kurangaza abantu. Turahiye ko tugiye dutwaye ibyo twakoreshaga byatuma abantu babikora nk'umuhango. Turahiye ko tugiye dutwaye n'agasuzuguro twateje indamutso. Turahiye ko tugiye dutwaye n'indamutso twaserutwa. Turahiye ko tugiye dutwaye n'agasuzuguro twateje by'umwamikazi wacu. Turahiye yuko tugiye dutwaye ibyacu byose ibyo twakoreshaga mu kubananiza, ibyo twakoreshaga mu kubatega, ibyo twakoreshaga mu kubambura ibyanyu, ibyo twakoreshaga mu gufunga amatungo yanyu, ibyo twakoreshaga mu kwambura ukwemera kwanyu. Turahiye ko dusubije ukwemera kwanyu.
amahoro yayo bakuyemo agahinda umujinya ubabare n'ibindi byose twabashyizemo turahiye ko tugiye dutwaye ubwirasi bwacu turahiye yuko tugiye dutwaye ububasha n'imbaraga twari twarabashyizemo twabakoreshaga turahiye ko tugiye dutwaye ububasha bwatumaga mudashobora kugerageza kwitoza guhinduka mukoresheje ikintu cyane cyane ububasha bwacu bwatumaga mwumva ko binari amateka turahiye yuko tugiye dutwaye ububasha bwacu bwakoreraga mu mitwe yanyu bikababangira ukibaza ko ari ijuru ririmo rirabayobora ari twebwe turahiye ko tugiye dutwaye ububasha bwacu bagamuticisha bugufi imbere y'ijuru bugatuma mwebwe mwumva ko ijuru rikora ari mwe mwumva yuko ijuru ritumva imibereho yanyu yo ku isi mukwiye kuza kubikora mukwiye kuza mu butabera cyangwa mukwiye gusabana n'ijuru ari uko muronsa akanya turahiye ko tugiye dutwaye ibyacu byose byabuzaga kwicisha bugufi no kumvira ijuru turahiye yuko tugiye dutwaye ibyacu byose twazanye kuri iyi si rero tugiye dutwaye n'imigambi yacu yose n'ububasha bwari burimo n'aho twari twarashyize ububasha bwacu bwose mu bintu byose twari twaramutegesheje turahiye yuko tugiye kuva muri iyi si tugiye dutwaye ibyacu byose inganda zacu n'ububasha bwacu twahishe aho twahuhishe hose no mu bantu kuko tugiye tujyanye n'amashitani yose twakoranaga muraga imirimo yo kubacuruza bityo dutuma mujya kuri mukajya gusenga ariko mufite uburyarya kugira ngo ibyo mukora byose bigire akamaro kubera muri roho mutagize ubushishozi turarahiye yuko tuvuye muri iyi si tuvuye muri kano gahungu ikampani ye ubuzima bwe imigambi ye tuzongera kuza tumuvangira cyangwa tumurungikira fagitire kugira ngo yihebure cyangwa acike intege y'uko ijuru ritamugwanira aba bamuteze ibintu babibona turahiye yuko tugiye tukava mu buzima kwa bwe mu kazi ke muri amaporogaramu y'imikorere ye n'abakoraga porogaramu z'akazi turahiye ko tugiye kuva muri mu buzima bwe n'iwabo wose turahiye ko tugiye kurekura ibyabo byose twafunze n'imihamagaro yabo irimo turahiye ko tugiye kuva mu buzima kwa tumuye kuyakongera akagaruka mu butabera turahiye ko tugiye kumusubije imbaraga ze zatuma ashyiramo umwete mu buhinzi bareke kumva turahiye ko tugiye dutwaye n'ububasha bwose atumaga nyine atampamvu yo kuyigwanira nyine akumaze ko byose ari indabo turahiye yuko tuvuye mu buzima tuvuye mu buzima kwa pasike ibyo twakoreshaga byose mu kumunaniza no muri roho ye turahiye yuko tugiye kuva no mu muryango wabo turahiye yuko tuvuye mu buzima bwacu twari twahazanye turahiye ko tugiye dutwaye n'abamucungaga bose kugira ngo bamunanize kugira ngo n'ubutabera ntibusubire kuba n'ububasha bwatumaga adashobora kujya muri kontakite n'ab'iwabo turahiye ko tugiye dutwaye n'ububasha bwacu twari twakase amakontakite yose n'amakonekisiyo yanyu ubwo aribwo buragerageza gukata ya konekisiyo iri hagati y'ubutabera namwe hagati yawe n'ubutabera turahiye yuko tugiye tuzongera ariko twebwe n'amatungo yawe tugiye kuva kwa tugiye kuva mu rugo tugiye kuva mu itunga ryawe turahiye yuko tugiye kuva no muri umukobwa w'uwo mumama w'amagaruka ibyo byose twabivuze nawe niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro basubije turahiye yuko tugiye
yitwe rero basho bwacu bashaka gukura na ku butabera ibyo byose twabivuze nabi bari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana bugwera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga irimbukiro bikubye inshuro triyari 300,000 yuko tugiye kuva muri dukuri si mugabo umwe dusabe ane dukunde kiliziya n'ububasha bwari mu migambi wari dufite muri abo bapati n'abandi bose n'aho twaraba turi muri kiliziya no ku isi yose muri sinode n'aho twakuye muri kiliziya yuko tumare ibyo byose twabivuze nabi niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro bikubye inshuro triyari 400,000 niba hari ibindi utavuze ubutabera bw'Imana buguhera ibihano bisumba ibindi bihano mu nyenga y'irimbukiro bikubye inshuro triyari 500,000 Genje mu nyenga y'irimbukiro Genje mu nyenga y'irimbukiro Genje mu nyenga y'irimbukiro Genje mu nyenga y'irimbukiro Inkota z'ingabo zo mu ijuru zikumanukireho Amacumu y'ingabo zo mu ijuru akumanukireho Imyambi y'ingabo zo mu ijuru ikumanukireho Inkota y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo z'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo zikumanukireho Amacumu y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo akumanukireho Nyambi y'ingabo za Bikira Mariya nyina wa Jambo ikumanukireho Genje mu nyenga y'irimbukiro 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 Mana data nyirijuru ndakwinginga ngo uramburi ikiganza cyawe ku mwana uramburi ikiganza cyawe kuba tuyisi bose kuba muri dukuri si mu rwobo dukunde kiliziya dusabirane ku bana bawe bose bo mu butabera n'imiryango yabo tumanuye minema ubasha butwari budacogora n'ubudahangarwa dore gutsinda ibigeragezo n'ibishuko n'imitego ya nyakibi ndagusanga urambura ikiganza cyawe tumanuye mu rumuri rwawe rutumurikire Mubyeyi mpuhuye Bikira Mariya ndagusanga udushyire mu gishura cyawe utubere umubyeyi natwe tukubere abana Bikira Mariya nyiri mpuhuye ubuke ko ntawe igeze kumva ko wasubije inyuma wagahungiye agutakambira ngo umurengere umusabire nicyo gituma nkwizera ndakugana nkuganyira ngo umpagarare kuko ndi umunyabyaha mubyeyi mukiza ntibirengagize ibyo nkubwira ubyumva ubyiteho amina dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubawe ingoma yawe yogire hose icyo ushaka gikorwe cumuro byacu nk'uko natwe tubabare abaducumuye n'uduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amina kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari byawe nyagasani iteka ryose amina niyubaha imana data nk'uko bisanzwe iteka nibubahe n'ubuni iteka ryose amina muhorane mukama nawe kandi muhorane mu izina rya yesu kristo ndabohoye roho zose zaje gucikanira mu butabera ndabohoye roho zose ziri mu purgatori ndabohoye roho zose isekibi yabohoye mu nyenga roho zose isekibi yabohoye ahari hose ku isi kandi ndaboshe isekibi zose zagiriza kandi zikangiriza roho ku isi zose ndaziboshe mu izina rya yesu kristo nduhagije amaraso menda ya yesu kristo imbanyi zose zibungenzwe
ingengo yose se kibi yabujije urusyaro ndayihaye urusyaro mu izina rya Yesu Kristo. Abavyeyi bose bari kwibaruka ndabatwikirishe amaraso ya Yesu Kristo. Ibyo byose ndabisabye kandi ndabitegetse mu izina rya Yesu Kristo umukama wacu. Amen. Na mwese Imana rugira byose Data na Mwana na Mutima Mwiranda nibahezagire. Amen. Mugira amahoro ya Kristo.